tariki ya 29 Werurwe 1991 icyizere cyari cyose ku banyarwanda bari muri gereza zitandukanye bashinjwa kwitwa ibyitso by'inkotanyi nyuma y'uko guverinoma y'u Rwanda na FPR Inkotanyi yari mu buhungiro basinye amasezerano ya nsere yo guhagarika imirwano. Ayo masezerano yasinywe mu cyahoze ari Zaire, ubu ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ahitwa Nsere. Yafatwaga nk'agiye guhagarika intambara yari maze amezi atandatu hagati y'ingabo za leta FAR n'ingabo za FPR Inkotanyi, agafungura bafunzwe bashinjwaga kuba ibyitso by'inkotanyi kandi agafungura n'inzira z'ibiganiro byo gucyura impunzi z'abanyarwanda zabaga hanze y'u Rwanda, cyane cyane mu gihugu cya Uganda. Ibihugu bitandukanye birimo Tanzania, Uganda, Zaire yaje guhinduka Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ibindi byinshi byagize uruhare kugira ngo aya masezerano asinywe. Muri aya masezerano naho Perezida Mobutu yahuriye bwa mbere na Paul KAGAME wari umugaba mukuru w'ingabo za FPR Inkotanyi. Mu kiganiro ibyahishwe ku Ntsinzi TV turabagezaho ibyerekeye amasezerano ya Nsere yafatwaga nk'agiye gushyira ibintu ku murongo agakira iherezo ku ntambara y'amezi atandatu yari maze iminsi iyogoza igihugu hagati y'ingabo za leta ex-FAR na FPR Inkotanyi. Iki kiganiro wakiguteguriye ni Prudence Nsengumukiza. Muri aya masezerano ngo Mobutu yanageze ahabaza KAGAME icyo ashaka, ananywemeranga amafaranga menshi ngo ahagahe inshuti Habyarimana Juvenal. Paul KAGAME wari umugaba mukuru w'ingabo z'Inkotanyi ku rugamba yanze kugambanira abo bari kumwe mu rugamba bari baratangizwe kubohora igihugu, ngo yanze kugurisha umutima we impiya n'amafaranga n'ibindi byinshi yizezwaga. Gahunda ngo yari gahunda yo kubohora igihugu cy'u Rwanda, abanyarwanda bari hanze bagatahuka, abaturage bakongera kugira ubumwe mu gihugu. Tariki ya mbere Ukwakira 1990 ingabo za FPR Inkotanyi zatangije urugamba rwari rugamije gucyura impunzi zirimo izari zimaze imyaka isaga 30 zimeneshejwe mu gihugu cyazo zari zarahunze mu mwaka wa 1959. FPR Inkotanyi yafashe icyemezo cyo gutangiza urugamba nyuma y'aho guverinoma y'u Rwanda igaragaje ko nta bushake bwo gucyura impunzi bwari buhari, dore ko Perezida Habyarimana ubwe yivugiye ku Rwanda rwari nk'ikirahure cyuzuye amazi ukize handi mazi yameneka. Ubwo ingabo za FPR Inkotanyi zarwanaga n'abasirikare ba leta ya Habyarimana bafatanyaga na batayo y'Ababiligi n'abazayirwa, amaradiyo na televiziyo mpuzamahanga berekanye abasirikare b'Abazayirwa basahura ibintu bafata abagore ku ngufu bigira no mu gihugu cy'Ububiligi. Ibi byarakaje cyane abaturage b'Ububiligi batangira gukemanga ubutabazi bw'igihugu cyabo ku Rwanda nyuma y'amarorero rwabonaga kwerwa mu gihugu cy'u Rwanda. Tito Rutaremara wabaye senateri n'umuyobozi rwego rw'igihugu ngishwanama rw'inararibonye aganira n'ikinyamakuru igihe dukesha iyi nkuru yavuze ko Ububiligi bwarakajwe no kubona abasirikare babo barwana ku ruhande rurimo abantu basahura imitungo y'abaturage nka televiziyo, amasafuriya ndetse bagafata n'abagore ku ngufu. Ingabo z'Ububiligi twabwiye ko zari zaje gutabara ku ruhande rwa Habyarimana zikamurwanirira kugira ngo atsinde urugamba rw'Inkotanyi, byari no muri gahunda yo kurinda abaturage babwo bari mu Rwanda n'abanyamahanga bandi bari bahari. Ngo bahageze hashize igihe gitoya bamenya ko ibitero byavugwaga muri Kigali byari baringa, banarakazwa n'imyitwarire y'abasirikare b'Abazayirwa bituma bigendera batera umugongo ingabo za Habyarimana ku rugamba. Aganira n'igihe yagize ati bigeze mu Bubiligi leta yari iriho yaragizwe n'ihuriro koalisiyo, igice kimwe mu bari bayigize baravuze bati twe ntabwo abasirikare bacu baguma hariya barwana hamwe n'abariya bantu bagenda basahura ibintu bafata abagore ku ngufu n'ibindi, bati mubahamagare abasirikare bacu niba mutabahamagaye twe turava muri leta. Ngo byatumye minisitiri w'intebe, minisitiri w'ingabo n'ububanyi n'amahanga w'Ububiligi baza muri Afurika gushakisha icyo bakora. Babanje kujya mu gihugu cya Kenya biranga, hanyuma bajya mu gihugu cya Tanzania basaba Perezida Ali Hassan Mwinyi kugira icyo akora kugira ngo imirwano ihagarare. Muri make Ababiligi ngo bashaka ko bava mu Rwanda kuko guverinoma yabo yari igiye gucikamo kabiri. Rutaremara akomeza avuga ko icyo gihe aribwo Mwinyi yahamagaye Perezida Habyarimana na Museveni bahurira i Mwanza tariki ya 17 Ukwakira 1990. Iyi nyandiko ya Mwanza niyo yatumye Ababiligi bava mu Rwanda bahagarika gufasha Habyarimana mu mirwano. Ku rundi ruhande ariko iyi nyandiko ntacyo yatanze ku buryo Mwinyi yongeye guhamagara Habyarimana na Museveni bagahurira Zanzibar bakaganira, ariko ngo ntacyo basabye FPR icyo gihe. Rutaremara yakomeje agira ati nyuma bahuriye mu nama nini yari irimo ibihugu bikomeye n'abahagarariye Loni baravuga bati ni murebe ko guhagarika imirwano byatangira, murebe ko leta yaganira nabo barwana. Ntabwo Habyarimana yabishakaga, yumvaga adashaka guhura natwe, noneho babiha Mobutu
ngo atangira bikurikirane kuko basanze yari yaratangiye kugenda ashaka uko yakumvikanisha impande zombi. President Mobutu Sese Koku Kumwendu wa Zabanga oyoboraga igihugu cya Zaire yatangiye inshingano zo gushaka uko imirwano hagati ya FPR Inkotanyi n'ingabo za leta XFAR ihagarara. Habaho inama ya Badorite kwa 26 Ukwakira 1990 iya Goma kwa 20 Gushyingo 1990 noneho nyuma aza gusaba ko baba gusinya amasezerano yasinyiwe insere. Muri ayo masezerano ya nsere hari harimo ko icya mbere cyari gufungura abari bafunzwe bazira ko ari ibyitso by'Inkotanyi, guhagarika imirwano, impande zombi zigata zijya mu biganiro by'amahoro. Ibyo biganiro by'amahoro ngo nibyo byagombaga kugena uko harebwe kwacyurwa impunzi n'ibindi. Ngo Habyarimana ntiyashaka ko ayo masezerano akirwa mu bikorwa, yari akinangira. Ibyasinyiwe insere byashyizweho umukono na Perezida Kagame icyo gihe wari vice chairman wa FPR Inkotanyi n'umuyobozi w'ingabo z'Inkotanyi, ngo byarasinywe ariko ntago byashyizwe mu bikorwa n'uruhande rwa Habyarimana. Abari bafunze bamwe barafunguwe ariko abandi basigara muri gereza. Mu masezerano ya nsere icyo FPR yari ishyize imbere ni ugusaba ko abafunzwe barengana bafungurwa niba koko leta yarashaka ko guhagarika intambara bibaho. Ibyanye no guhagarika imirwano byagombaga kubahirizwa hahagarikwa kujyana amasasu n'intwaro ndetse n'ibindi bikoresho nkenerwa ku rugamba. Kure kuri imfungwa z'intambara zose n'abandi bantu bataye muri yombi biturutse ku ntambara bigakurwa mu minsi 5 uhereye amasezerano ya nsere yagombaga gutangira gukirwa mu bikorwa. Hari kandi kwemerera buri ruhande gufata imirambo y'abagoye ku rugamba, kwirukana abasirikare b'abanyamahanga bari ku rugamba, guhagarika ko hari ingabo zo ku ruhande rumwe zijya gucenyera mu gice cy'izindi ngabo z'urundi ruhande. Amasezerano kandi yavugaga ko hahagarika ibikorwa byo gutega ibisasu cyangwa kubangamira ibikorwa byo kubitegura. Hagomba kandi no gushyirwaho igice kitagira nyiracyo gitandukanya ingabo z'impande zombi kugira ngo gifashe mu kugenzura ko imirwano yahagaritswe. Tito Rutaremara avuga ko mu masezerano ya nsere hari hakizweho itsinda rigomba kuzaza mu Rwanda kugenzura ibijyanye no guhagarika imirwano ririmo Uganda, Burundi, Tanzania, Kenya, Zaire yaje guhinduka Repubulika Iharanira ya Kongo n'u Rwanda. Ariko iryo tsinda ngo rigeze igoma u Rwanda rwanga ko abo muri FPR Inkotanyi binjira bituma n'iryo tsinda ridakora. Akomeza asobanura ko impamvu aya masezerano ya nsere uretse gufungura amwe mu bashinjwaga ku ibyitso by'Inkotanyi nta kindi yatanze. Habyarimana ngo iteka yashaka kugira ngo yerekane ko ari Uganda imutera atari Abanyarwanda, akanabikoresha agaragaza yuko ari abavuga icyongereza bashaka guhangana n'abavuga igifaransa, ngo bashaka kwirukana igifaransa mu gace k'ibiyaga bigari bahereye mu gihugu cy'u Rwanda bakimika icyongereza. Indi mpamvu kandi nuko ngo Habyarimana atabonye icyo yifuzaga mu masezerano ya nsere kuko hajemo ko agomba gufungura biswe ibyitso by'Inkotanyi, kandi noneho ikibazo cy'impunzi kikazaganirwaho nyuma ariko leta ikaganira nabo barwanaga RPF Inkotanyi. Ibi ngo ntabwo aribyo yifuzaga, ngo byatumye nta gikorwa mu byemejwe mu masezerano ya nsere. Mu nyurabwenge ngo Habyarimana yifuzaga ko Museveni yabagarura muri Uganda aho yitaga iwabo, hanyuma bo bakarinda imipaka ntibongere kugaruka mu Rwanda, bagakanira umutekano mu gihugu ntibongere kubona uko bagaruka ngo batere. Yarazi neza ko Museveni azabyemera kuko Museveni ntiyajyaga ayerura neza ngo agaragaze uruhande ahagazeho. Yigeze no kubwira Habyarimana ubwo yaragize uruzinduko mu Rwanda mu myaka 1980 ko nta mwanzi watera aturutse iwe. Nyuma ariko ingabo za FPR Inkotanyi zateye u Rwanda ziturutse mu gihugu cya Uganda. Mobutu ngo yagiranga ngo ashaka amaboko y'abashyira igitutu kuri Museveni, noneho asabe Habyarimana wari inshuti ye gufunga imipaka bari uko bahacya ibitero by'Inkotanyi, ngo nicyo yifuzaga ariko ntakibone kuko Museveni nawe yavuze ko ari Abanyarwanda bagiye iwabo, ko ari Abanyarwanda bateye igihugu cy'u Rwanda bashaka kujya iwabo, buryo nta burenganzira bwari buhari bwo kubita Abagande. Habyarimana amaze kubona ko ibyo yifuzaga mu masezerano ya nsere atabibonye, ngo yashakishije uko yahamagara Abafaransa ngo babe aribo bahuza impande zombi, uruhande rwa Habyarimana n'urwa FPR Inkotanyi. Ariko nayo FPR Inkotanyi ngo yarabyanze isaba ko ubuhuza bukorerwa muri Afurika nk'uko byari byaratangiye. Aha Rutaremara akomeza agira ati baraduhamagaye turababwira tuti twebwe hari byari byaratangiye ntabwo mwatubwiye icyatumye mubireka. Avuga ko Habyarimana ngo yagerageje kugenda mu Bufaransa yibwira ko bazamufasha ariko ngo barababwira bati
iby'ubuhuza ni mubireke bibere muri Afrika. Amasezerano ya Nsere yongeye kugarukaho hagiye gutangira ibiganiro by'amahoro bya Arusha aravugururwa asinywa kwa 12 Nyakanga 1992 aho yateganyaga ko kwa 19 Nyakanga 1992 imirwano yagombaga guhagarara ndetse akaba hasinywa amasezerano bitarenze kwa 10 kwakira 1992 ariko ntabwo byabashije gukunda ahubwo intambara irushagaho gufata indi ntera. Mobutu ngo yakomeje kwinginga cyane wari vice chairman wa FPR Inkotanyi akaba n'umugaba mukuru w'ingabo ku rugamba ngo amwizeze ibintu byinshi ngo ahagarike intambara ariko ngo birangira Kagame yanze kugwirinda aramuhakanira amubwira ko icyo barwaniraga atari icyo ahubwo icyo barwanira ari guhagarika karengane kare mu gihugu n'ibindi bibazo by'ivangura byagendaga birushaho gufata indi ntera mu gihugu. Amasezerano ya Nsere asa nk'atarageze ku ntego intego za guhagarika imirwano ariko mpande zombi hagati ya FPR Inkotanyi n'ingabo za leta ex-FAR. Muri amasezerano ibiyakubiyemo ntibyashe kubahirizwa ibi byatumye intambara ikomeza bigira naho aba amasezerano ya Arusha naye ataragize icyo atanga ko intambara yakomeje hagati y'impande zombi. Wowe ukurikiye ibyahishwe turagushimiye kuri uyu munsi ku mwanya waduhaye kura subscribe tujye tubana mu biganiro nk'ibi buri munsi kwa twahisemo kukubwira ku masezerano ya Nsere. Amasezerano yahuje ingabo za FPR Inkotanyi n'ingabo za leta ya Habyarimana hashakishwa uburyo intambara yahagarara hagati y'impande zombi.